nina. Twavuga ku cyakarasira Aimable uvuga ati aho kwica gitera ica ikibimutera sibyo aho kwica gitera ica ikibimutera kubera iki aho kufunga karasira riba ngo yaravuze reba icyatumye avuga gufungira umuntu umunwa aho kufunga idamanje ngo nuko yavuze reba icyatumye avuga aho gufunga mushahidi ngo nuko yavuze reba icyatumye mushahidi avuga aho gufunga ne bande bose bo bari abantu bose bose bafunze ba teobay mu bavo ba cyuma bandi rashidi bande bose bose tuvuga reba cyabateye ibyo ngibyo ubundi ara batarafungiye kuvuga bavuga ngo bafungiye gukora ariko nanone rebe ese ibyo bintu uko bafungiye ngo bakoze barabikoze ibyo tuba turi kuganira natwe ibyo twashyira mu bikorwa mu gihe cyose twaba turi ku butegetsi. Tongere tubashimire rero abadukurikira ariko nagira ngo bibutse iyo ndirimbo tubanjijeho ya Ganza Ganza abashaka kuyumvira ifuru hari abayidusabye kuyumva ari yose kugira ngo tujye tuyitangiza hari abavuga bati yo mutangije indirimbo ndende muratubangamira byose nyine buri muntu wese afite uburyo hari ababikunda batabikunda ariko twebwe turabikunda. Kwagira ngo rero tubasabe tubibutse abadusabye iyo ndirimbo kugira ngo tuyibashyireho yose muraza kuyumva neza yose ikiganiro kigize gute ku mpera z'ikiganiro muraza kuyumva iyo ndirimbo mujyeho muyibyine muhimbaza Imana. Tubasuhuze rero abakurikira ibiganiro byacu abakurikira ibiganiro bya cano yacu ukuri Ganza ndetse na cano ukuri Tsinda nongere kubasaba izi mbuga ni imbuga ebyiri zikorana kandi zikorana bya hafi zijyaho ibiganiro bigiye binyuranye mu buryo bunyuranye kandi kubera ko dufite ibiganiro byinshi dufite abakuru abadushaka benshi dufite abashaka ko tubagira ibyo tubagezaho mu buryo bwinshi abashaka ko tugira ibyo tubatangariza tubatabariza n'ubundi buryo bwinshi abo bose rero bibonaho ariko mu by'ukuri hari ibiganiro uzasanga kuri Ganza bitazabiri kuri Tsinda hari bizaca kuri Tsinda bitazaca kuri Ganza. Icyo turi bwacishe ari habiri turakibabwira. Iki rero kizaca ho ku mbuga zombi. Tuzaya tubivuga niba rero dutangiye tubishyira muri introduction ntoya niba warakibonye kuri Tsinda cyangwa kuri Ganza ubwo ntago nyine uzakomeza kucyumvira aho ngaho keretse wenda ushaka gukomeza kwiyumvira ufite akanya ushaka kugira ngo ugire ntago twabikubuza ariko nuko nkuko bimeze. Bakunzi rero bacano yacu ukuri Ganza ndetse no kuri Tsinda twongeye kubasuhuza abadukurikira abari mu Rwanda turabasuhuje cyane dusuhuze abantu bari mu majyaruguru ari abaduhamagara batubwira uburyo bunyuranye uko babayeho n'ubuzima bwabo turabashuhuje cyane mwese hari abari mu majyepfo namwe mukomere cyane mu burengerazuba Rusizi Cyangugu Kibuye Gisenyi hose turabashuhuje kandi twongeye dusuhuze abantu bari mu burasirazuba bwaryo za Kirehe za Nyakayonza n'ahandi hose mukomere cyane aho turi kumwe mu mujyi wa Kigali namwe mukomere cyane ariko rero turanasuhuza abanyarwanda bari hanze hari abanyarwanda b'impunzi tumaze iminsi tuvuga ku kibazo cy'impunzi uburyo zigombye kubahirizwa uburenganzira bwabo bwazo tubasuhuza abanyarwanda b'impunzi hari n'abandi mufite bwa burenganzira nyine bwanyu wo kugenda rere turu mwishimye munezerewe namwe turabashuhuje kandi tuzi ko hari abadukurikira mwese mukomere cyane. Reka dusuhuze kandi abatwanga nabo turabashuje kandi ijambo ry'Imana rya rivuga ngo ababanga bose mubasabire ibyiza nitubibasabire rege tubasabire ibyiza nimwiyaka bya byiza turi kubasabira Imana izikorera ibyayo kandi Imana niyikora byose ntabwo twebwe turabacamanza ahubwo Imana niyo mucamanza ukomeye kandi ibibazo by'iki gihugu byose bizarangira igihe Imana izaba iri kumwe natwe kandi twayishyize imbere tuyishyize imbere rero uyu munsi rero tujye kuganira ni ku rubanza rwa Karasira Aimable uzaburana ku munsi w'ejo ngira ngo hari hashize igihe kinini Karasira Aimable ari mu buroko ni rwo rero tugiye kuganiraho kandi nanone twongera gusaba abantu babasha kuzajya gukurikira urubanza kugira ngo koko muzajye kurukurikira ndabinginze rero kugira ngo muzajye kumva Karasira Aimable rero kuri ngiye ku mutima wanjye Karasira Aimable agombye gutaha Karasira Aimable kuri ngiye wazataha niko ngiye mu mutima wanjye numva bikwiye ko Karasira Aimable hari uburyo agomba uburyo Karasira Aimable agomba gutahamo
kuko nta mpamvu nabuza zifunze Karasire Mabre. Kumufunga no kumuhohotera turaza kugenda tubigarukaho. Mu byukuri rero ngira ngo icyo ngiye twaye tukivuzeho cyane ko umunsi weje ari bwazaburana yego ni kuburana urubanza mu mizi. N'urubanza mu mizi nagira ngo rero twongere dusabe nyine abadukurikira abakunzi b'urubuga kuri Ganza tusabe abayoboke bacu ba PSB mbere kuri n'abandi banyarwanda bose mu buryo bushobora kuzajya kumukurikira mu rubanza kuzajya gushyigikira rubanza rwe kuzajya gushyigikira umuvandimwe ushize ngira ngo twigeze kujyayo tugiye mu rubanza dusanga rimwe ibihato hari igihe twigeze kujyayo tubona kwinjirayo bigoye babanza kutugora ndibuka hari mu rukiko rw'ibanze rwa Nyamirambo ni urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge ahari banga ko twinjirayo dushiduka twumva ngo urubanza niba ngo rwari rwabereye Kacyiru mbo yarakiri muri polisi ariko turagenda twibukirana ibihe byagiye biranga Karasira mu rwo ruba mu manza ze nibyo turi buze kugarukaho twongere nanone tugaruke ku rubanza rwa Karasira uko yafashwe twongere tugaruke uko yabayeho muri gereza twongere tugaruke nanone ku kintu gikomeye cy'uburyo Karasira Aimable yafunzwemo ngira ngo icyo ngicyo cyo ni ikintu kiyuzi uburyo Karasira Aimable yafunzwemo ngira ngo twese twagiye tugira gute twagiye tugisobanukirwa uburyo yafashwe uburyo Karasira Aimable yatayaga ibitekerezo bye kuri cyane no yitwa ukuri mbona ariko reka nanone dutangire gato twongere twibukiranye kucyo bita urubanza rwe uko urubanza rwe rwagiye rugenda uko urubanza rwe rwatangiye ngira ngo murabizi hari igihe twagendaga tubagezaho update z'ukuntu ibyo byari bimeze ndumva agifatwa icyo gihe twari tukiri kuzuza cyase tugitangira uru rubuga mubonaho kuri Ganza ariko tukiyeranja tukabagezaho uko ibintu bigiye bimeze ubuzima bwe Karasira Aimable afatwa akajya gufungirwa Kicukiro Karasira Aimable baza kugeraho tukumva Karasira Aimable ashobora kuba yapfuye tukaza kumva ibintu byamukomereye tukumva ngo Karasira Aimable arwaye COVID ngo bamuzanye mu bitaro bya Nyarugenge ni ibitaro bya Nyarugenge rero bira ahantu hano Inyamirambo iyo ugeze hariya kuri kurya nyuma na gahanga umanuka kari ku mukoko kw'ibumoso umanuka niho umanuka uri kuzamuka ugahita ukata gahanda k'ibumoso ugeze kurya nyuma y'imodoka zikatira ziva amatagisi ava mu mujyi urebye naho kaburimbo ijya kurangirira ugahita umanuka rero hepfo gatoyana none ubibona mu kuboko kw'ibumoso Karasira Aimable twagerageje gushakisha uburyo twajya kumusura icyo gihe ndibuka ko hari umuntu wavuga kuri ari proche ya famiye wenda ni umukecuru icyo gihe twajyanyeyo tuba bavuga bati wazi icyo gihe bari batangaje ngo washaka gusura Karasira yamusura kuko byari byamaze kumenyekana ku isi hose ko Karasira amerewe nabi icyo gihe bavuga ko yajyanywe mu bitaro amerewe nabi cyane cyangwa se yagiye gufungirwa ahandi hantu hatazwi ariko batangaza ko ari mu bitaro icyo gihe turigaba turavuga tutireka tujyane icyo gihe ndetse twanajyanye na murumuna we ujya murumuna we bita Aime mujya mwumva ufite ibibazo by'ihungabana cyane ku buryo n'ubu ngubu Aime yarahungabanye n'uba yicara avuga ati koko na Karasira nari nsigaranye nyariwe ndeba mu muryango wanjye ariwe dusigaranye wamozaga wagiraga gute nkareba n'ubu ngubu wumvise Aime nuko tutagize ariko wumvise akahinda bafite ati koko abantu bakaba ari bo baduhoza abantu bakaba ari bo badufasha abantu bakaba ari bo badufata mu mugongo mu bibazo twahuye nabyo mu gupfusha ababyeyi n'iki baba ari bo baza badusonga ati kutwara murumuna mukuru wanjye biriya rwose niho kunsonga niye mufwa inshuro exposa inshuro niho kuvuga ngo inshuro nyinshi cyane icyo gihe twarajyanye tujyanye kubera ko ari umuntu ubona wahahamutse Aime kubera guhora iki guhora mu bigongorwa muco guhora afungwa guhora afatwa nawe nyine ngira ngo icyo gihe hari gato yaravuye mu kigo ngubita ngongorwa muco cya Nyungwe muri Nyungwe hariya ni mu ntara y'Amajyepfo niho yaramaze igihe kijya kungana n'umwaka hari cyangwa se umwaka urenga yabonaga umupolisi akirukanka yanabonaga Kigali kamunukira ubwo ngubwo twaragiye tubasha kwinjiramo twinjiye mu bitaro rero ngira ngo icyo iza update twagendaga tuziba ariko tuba tugaruka muri evenoma zagiye ziranga Karasira mu buzima bwe cyangwa urugendo rwe muri gereza cyangwa muri brigade twinjiyemo murumuna waraturumbuka ari rukanka
aragenda habanza guca crobasi nyinshi modoka ziracicikana barahamagara hirya no hino bati hari abantu tubona baje gusura Karasira ariko barabavugaga icyo giye birangira batwangiye baratubwira ngo mugende ngo Karasira ameze nabi kandi twabonaga abandi bari kuza nako ngo Karasira ntaboneka ngo mugende cyo gero ruko ko twaragiye ariko tugeze mu nzira twumva baraduhamagaye nanone ngo uwo mukecuru azaba ari ugaruka uwo mugabo bazanye yisubirireyo rwose ntazagera hangaha ntago bashaka ko tuvugana na Karasira wenda wasanga hari uburyo atarameze neza cyangwa ataramerewe neza cyangwa se yari yarafashwe nabi ati uriya turamuzi n'umunwa we nabimenya noneho nitumukira ubwo rero bambujije kumubona rwose ariko none nahageze twaratashye rero tugeze mu rugo ntago umbyeyi kuko abashe gusubira ariko yaje gusubira nyuma twarambwira ati koko namubonye Karasira rero byaje kurangira koko bavuze bati araburanira mu rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge wa rukiko rero rw'ibanze rwa Nyarugenge noneho rero mu rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge byaje kugenda bite ngira ngo twagize gute twaragiye tuvuga tuti tugiye kureba mu rukiko ture ko yaburaniye cyo giye twa kuko tutari twabanje kumenya neza makuru twagiye kurebera mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge tugezeyo dusanga nta kuri abantu bose bashakishaho ngo bahebye tuma no twumva ngo rero ubonana ku rukiko rw'ibanze kwa Nyarugenge tugezeyo banga ko twinjira bati ntago ari kuburana twabaza abavoka bati araburanira hehe niba yaraburaniye hehe ntiwa ndumva niba ari muri police sinibuka ariko icyo gihe byo ngo byarabaye twaratashye icyo gihe ndumva ntago rubanze twabashije kurukurikira ahubwo urubanza rwa Karasira twaje gukurikira rwa rubanza turi buza narone kugarukaho urubanza rwo kuri rwo mu bujurire yajuriraga cyangwa se yari kujurira icyemezo cy'ifungwa rifungwa n'ifungurwa by'agateganyo yaramaze kugera hehe yaramaze kugera amageragere reka rero twibutse nanone ku itariki 7 z'ukwa 7 mwaka w'2021 ubwo urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwatangiraga kuburanisha dosiye yabuzaramba Karasira Mabre ukurikiranyweho ibyaha nanone ibyaha akurikiranyweho nibyo turi bugarutseho birimo guhakana cyangwa se ngo guhishingira genocide yakorewe abatutsi niko turi gusoma hano muri 94 icyaha cyo gukurura amacakubiri no kudasobanura inkomoko y'umutungo we hano twifashishije ikinyamakuru kimwe cyane mu Rwanda kugira ngo twongere twibukiranye ibintu dokimaze bazarazibitse twaye twabitse kuri YouTube ntabwo tugarura amagambo twagize ariko turagira ngo turiye ko hari igishya cy'abakiza n'inoho mu byo twari twaravuze noneho rero ikinyamakuru gikomeza kivuga ko mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tariki ya 7 Nyakanga 2021 hari ku wa gatanu Nyakanga mwaka 2021 nibwo Karasira yatangiye kuburanishwa ku ifungwa rifungurwa ry'agateganyo mu rubanza rwabaye hifashishijwe ikoranabuhanga mu rwego rwo kubahiriza amabwiriza yo kwirinda ikwirakwiza rya COVID ubwo iburanisha ryari ritangiye umucamanza wari riyoboye yasomye imyirondoro ya Karasira amusabye kuvuga niba ari yo aremera ariko avuga ko adatuye mu Biryogo nk'uko urukiko rwari rwabivuze ngira ngo icyo gihe nyine baragusomera imyirondoro yawe Karasira uzarambaye mabe mwene kanaka na mwene kanaka bise na nyina avukana naha ariko bakavuga naho utuye yavuze rero ko adatuye mu Biryogo ati ngiye rero ntago nkibarizwa mu Biryogo ubu ngubu naje gutura hehe Karasira rero yavuze ko mu Biryogo ariho yakodeshaga ndetse akimara gutabwa muri yombi inzu yasubiranye ba nyirayo bityo we kuri ubu akaba atuye muri station ya polisi ya Kicukiro ni ukuvuga rero ko yaburanaga ayibera muri station ya polisi ya Kicukiro abunganira Karasira rero icyo gihe muri bwa ko basabye ko iburanisha risubikwa ngirango murabizi abo bitaga abantu bari barahinze cyane mu Karasira n'umusazi murabyumva bitaga ba Mubaraka abo bitaga bande ngirango muranabyibuka twigeze kubitangaza bankora akantu ngo bahimbye imitwe ngo nanjye bankururiremo nze kugira ariko imigambi mibisha bari bafite ngira ngo naje kuyitahura ngira ngo narabibabwiye ntago nza kugira ngewe imitego nyime ndayimenya cyane mwa bantu mwene mukajya mukina n'umuntu inkotanyi twarabanye turaziranye mu buryo buhagije ntabwo rero ibyo bintu byo kugira byo kuza izo za findifini ntago tujya tuzidufata ngira ngo ngiyo twarakivuze ko bari batangiye bati turashaka n'umudogiteri n'umuki wo mudogiteri twa kandi ubwo bari guhimba ibiki ha Karasira gira amahirwe cyane nakomeye none uruhande rero rwa Karasira icyo gihe n'abamwunganira
rwagaragaje ko urukiko hari ibizamini byafashwe Karasira ngo harebwe niba arwaye indwara zo mu mutwe bityo bakaba badashobora kuburana batarabona raporo ya muganga kuri ibyo bizamini ngira ngo ko muribuka ko bagiye kwa muganga bagafatisha ibizamini cyangwa se iki ariko bagasanga ikibazo niba tubyibuka neza cyari kibazo cyagahindaga kabije cyangwa se yakundaga kujya kwivuza yari giye giye kukivuza afite umuganga wamukurikiranaga muri CHK basabye urukiko ko rwategeka serivisi ishinzwe iby'indwara zo mu mutwe muri CHK CHUK kubagezaho muri mu gihe cya vuba ibijyanye na dosiye igaragaza uko ubuzima bwa Karasira buhagaze kugira ngo harebwe niba ashobora kuburana cyangwa arwaye indwara zo mu mutwe bityo akaba yajya kuvuzwa aho kuburanishwa ibyo ngibyo ngira ngo murabyibuka neza ariko tuba turi kugaruka kugira ngo turebe neza Karasira uko byagiye bimugendakira abunganira Karasira bongeye gushimangira ko bifuza ko abahanga bazamuvura ari abasanzwe bamuvura kuva mu myaka 5 ishize dore ko amazi gihe yivuza indwara zo mu mutwe icyo gihe havaho Karasira ajya kwivuza uko se yashika ariko akaba ari kibazo bavuga ko ari kibazo cy'agahinda mujye mutandukanye kibazo cy'agahinda ni kibazo kibisazi ibi kibazo cy'agahinda ni ikintu ni ibazo nyine psychologique ni ibazo ushobora bitewe n'ibibazo umuntu yahuye nabyo mu buzima bwe bakaba bamuganiriza bakabagize gutari ku muganga ukomeye cyane buriya wa Karasira Aimable ni afite ikibazo cy'agahinda gakomeye ikibazo cyo kwigunga ikibazo cyo kwiheba ikibazo ngira ngo kibazo cyo kutishima iyo utishimye ubukene ufite n'agahinda ngira ngo ni ikibazo nahuriyeho n'abantu benshi ku isi ngira ngo mwabonye na raporo mpuzamahanga ivuga ku kibazo cy'u Rwanda ugaragaza u Rwanda mu bihugu 143 mu bihugu 146 mu bihugu ku bihugu bitishimye u Rwanda ruza ku rwa gatatu turutse inyuma urumva rero ko mu byukuri icyo kibazo abanyarwanda benshi bagombye kuba bafite abaganga bacyo none rero bavuze ko abo baganga ba CHUK ari bo bifuza ko bazakomeza kumuvura aho kugira ngo bazashyirweho abandi batangwa n'izindi nzego nka ribu cyangwa se ubushinjacyaha yivuza indwara zo mu mutwe kuva muri yivuzaga indwara zo mu mutwe rero kuva mu mwaka 2023 ariko rero haravumva ngo indwara zo mu mutwe mutandukanye indwara zo mu mutwe zo gusara cyangwa se indwara zo mu mutwe zigendanye nawe gahinda abanyarwanda benshi rega bararwaye wa muntu ibyo ngibyo rero nibyo Karasira gumya ashimangira ubu ngo ati ngiye nago nasaze Karasira rero yavuze ko ibyuko abamwunganira basabye ko urubanza rwasubikwa nawe ariko abyifuza kuko agifite ibisigisigi bya coronavirus kuko hashize icyumweru kimwe akirutse ibyo kuba amaze imyaka yivuza indwara zo mu mutwe yavuze ko naribu bwayo yamujyanye kwa muganga kuko ngo nayo yabonaga hari ibitagenda neza Karasira Aimable yabwiye urukiko ko afite abaganga bagiye bamukurikirana ubuzima bwe by'umwihariko ubujyanye n'indwara zo mu mutwe kuva kera cyane kuko aribo bamuvuye kuva muri 2003 mu bitaro bya kaminuza bya CHUB biri i Butare ibyo rero nimubyumve turi gusoma iki kinyamakuru cyo mu Rwanda ngo mwumve indwara zo mu mutwe n'ibisazi biratandukanye nta musazi wigisha kaminuza hari ubumuga bwo mu mutwe n'indwara zo ngo abana n'ubumuga bwo mu mutwe niho bita abasazi ubungubu ntiwe kitwa abasazi yavuze ko aho ngahihuye yagiye nyine yahivurije kuva mu mwaka 2003 akaba anafite nimero ya dosiye yayivurizagaho yatangiye mu rukiko ndetse nyuma aza kwimukira i Kigali atangira kwivuriza muri CHUK yavuze ko icyifuzo cye ari uko dosiye ye ihabwa abo baganga bamuvuye kuvugo yarakiba ihuye cyangwa i Kigali muri CHUK ubushinjacyaha bwahawe umwanya ngo bugire icyo buvuga ku busabe bwa Karasira n'abamwunganira kuko iburanisha ryasubikwa ubuhagarariye avuga ko baje biteguye kuburana icyo asaba ari uko urukiko rwafata umwanzuro ubushinjacyaha bwavuze kandi ko igishoboka
ari ugutegereza abaganga abaganga ba hano ngishoboka ari ugutegereza abaganga muri CHK bagatanga ibisubizo ku miterere y'ubuzima bwa Karasira. Urukiko rwanzuye ko iburanishwa rero icyo gihe risubitswe ku mpamvu z'inzitizi zagaragajwe ndetse no kuba hatarabonetse ibisubizo bya muganga. Ubucamanza yasabye abunganira Karasira kuzashyira imbaraga mu gushaka raporo yande mu gushaka raporo ya muganga. Nyuma yo gusoma uwo mwanzuro rero w'urukiko, Karasira hise yakijambo avuga ko ngira ngo murabyibuka yahise yakijambo avuga ko kuba inkuru ye yarageze kure yifuza ko yazaburanira mu ruhame. Urukiko rwanzuye ko iburanishwa rizasubikurwa tariki ya 23 Nyakanga mu mwaka w'2021 saa 3 za mu gitondo. Icyo gihe rero urukiko kuko ngira ngo murabizi ko rwaje kwa rwarabyanzuye ko azaburana ku itariki ya 23 kandi koko niko byagenze n'iyo raporo ya muganga ngira ngo imaze kugaragara uko mwabibonye. Raporo ya muganga iragaragara ariko rero ubushinjacyaha ngira ngo uko bwagiye bwitwaza buti Karasira Aimable ati nta kintu kigaragaza yuko Karasira rwaye kuko berekanaga ko Karasira afite ikibazo ariko ikibazo we yanagumyaga naburana nagiye yagiye aburanira Karasira Aimable hanini yagendaga yerekana ko ari ikibazo afite atari ikibazo cyo kuvuga ngo yarasaze ahubwo ari ikibazo cy'agahinda gakabije gitewe n'ibibazo yagiye ahura nabyo bitewe n'ibibazo yagize gute n'uburwayi bwe cyangwa se ibibazo yahuye nabyo cyangwa yatewe akavuga uburyo atitaweho avuga uburyo yiciwe imiryango n'ibiki byose ariko mu byukuri ibyo ngibyo ntabwo ubushinjacyaha se cyangwa iki bwabyumvaga kuba umuntu yaba afite agahinda kuko Karasira Aimable yaranavugaga ati nk'ibintu ngiye mvuga ahanini ni ukuvugira rubanda ibibazo mba mbona bihari ndetse nanjye n'ibibazo byanjye mvuga bishingiye cyane ku buzima bwanjye n'ibibazo nahuye nabyo bigendanye kandi binashingiye ahanini kukuba narahuye n'ibi bibazo nyine. Iyo bitabaho ntago mba mvuga ko byabayeho tuvuge sinavuga ko bakana kabisha ababyeyi banje batarabishe iyo bataza kuba barabishe mba mvuga ko hari abandi babishe. Ndumva rero icyo ngicyo ari ikintu twese twumvise hagati aho ngaho rero reka turebe uburyo twazirikana Karasira nanone twumva indirimbo ya Karasira.
rero ni kamwe rero mu kariri turirimbo Karasire Mabre nawe yagiye ahimba avuga ati ndekundorere mwa bantu mwende kunorere twarashavuye ati abo muhuje ntiba mbega niho kuvuga ati abahabwa kiya n'abatayihabwa nyine ariko cyagiye kigaragara cyane se mu buzima bwa Karasira n'iki ni ukuvuga ati rwose ati ngiye umwega yagiye anavuga n'uburyo yanatotejwe uburyo yagiye ahangayikishwa na hehe na ryari hari nawo mu biganiro bye twagendaga dukurikira bavuga ngo ni umwana ngo wakaramira bagira gute ariko ikigaragara ukabonaho ko nibyo ngiye najya mvuga Karasire Mabre niyo wumvaga indirimbo za kera wumvaga ko indirimbo ze hari ikintu ku mutima we kiriho gikomeye cyane ahubwo kubona yarakiriho kandi yaragize bitaranabaye kera ahubwo Karasire Mabre agira amahirwe ntuzaramba kuko buryo uzaramba ntaho ajya ubwo rero nibingibi turi buza ariko kugera ahantu tuza gusa nabagana ku musozo dusa nabatanga intuza dutanga umwanzuro ariko mu rubanza rumwe nigeze gukurikira hari urubanza nakurikiye rwari urubanza mu bujurire ubwo Karasira Aimable yazaga kujurira urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge icyo gihe ni ku itariki zingahe nabwo ndi kwibuka itariki neza ariko ndumva icyo gihe urubanza nararukurikiye akantu ku kandi ariko muri kwa gukurikira rwa rubanza ukumva ibyari birimo Karasira Aimable icyo gihe ubushinjacyaha bwamuregaga iki ubushinjacyaha tujuru bwamuregaga ndibuka ari ikintu bamureze mbega ni nk'ibimenyetso cyangwa se byibye bishingiye kuri byabyaha twagiye tuvuga aho bavuze ngo Karasire Aimable ngo yavugaga ko ngo kanjogera ni kanjogera ngo yahagurukiraga ngo kubana ngo babahutu ngo bahagurukira niba ari n'igihosho niba ari n'icumu niba ari n'inkota noneho umushinjacyaha icyo gihe yagitangaga bimwe mu bimenyetso avuga ngo yabi ikirongo mu bimwe mu biganiro ngo yavuze ngo ariko ngakavuga ngo amateka ngo nkayo ngayo ngo ntiyavugwa ngo kubera ko ngo bene wabo ngo ari bene wabo ngo uzaramba nani bari na uzaramba niba ari nakandugira ngo bari ku butegetsi ngo batifuza ko ngo ibyo ngibyo ngo byakagombye kumenyekana ibyo rero ngo kabifata niba ngo barabifata gasi nibuka neza ariko bagashaka kubyerekana ko ari uburyo bw'amacakubirize cyangwa se kugira gute ariko mu byukuri ngira ngo uretse ibintu byo kwikanga ubusa cyangwa se gushaka kugenda ku muntu kubera ko yavuze banyarwanda kazi ntabwo ari ubwamiriye ikintu nyivuga cyangwa nongera kukivugaho ushingiye ku icyo kintu ugashinja Karasira uzamaramba Aimable ngo yavuze ko ngo kanjogera yakoraga ibyo ngibyo ibyo ni amateka azwi ni amateka yavuzwe babwiza ukuri narabivuze nongere mbisubiremo ntabwo nize kera ngo uvuge ko nabyigishijwe na leta yo kubyabyara imana avuga ngo leta byabyara imana yigishaga amacakubiri giye rwose mbabwije ukuri iyo siyanse cyangwa se iryo somo twa no muri education politique ejo bundi nyuma y'intambara rwose wasaga bari no kubyigisha muri education muri cyo bitage di education politique kuko ndibuka hari anigaga ubona profeseri wari uhari rwose asobanura agasobanura intambara yo ku rucuncu agasobanura ibya kanjogera akavuga ibyo byagendaga kandi twigaga moko yose tubivuge ko ari amoko yose kuko n'ubundi nubwo turi ku banyarwanda avuga ati turi abanyarwanda cyangwa icyo ari kubyanze kunza amoko aracyarimo kandi twa byose nyine tuvuge bya amoko yose nyine yarahari uretse abatwa cyakora nibo tutiganaga icyo gihe ariko ni nyuma y'intambara muri za bibiri ubwo rero byo ngibyo mu byukuri yabyigisha gutyo nka mwarimu ndakubwiza ukuri yuko nta kintu byaga bibwiye umututsi nta kintu byaga bibwiye umuhutu nta kintu byaga bibwiye umukiga nta kintu byagiye umunyanduga uwicango cyangwa suwahehe twese byabyumvaga ko ari nk'amateka yabaye ndetse ukabona nta nuwo bya affects nta nuwo bigize icyo bibwira ngo ukavuga uti abo bantu ba kera bari abasaza tuba abantu ba kera umenya baritse abo bantu hari umuntu wakora tumuntu hari umuntu wakoraga ibyo ngibyo ukabifata nka gutya kugira ngo wenda nuba kubaza bati byagenda gutubona amasomo ubone uko byari bimeze ariko etse ko nta wigeze nta ndumvira kibazo kitarigeze kiza muri examen ariko muri rusange profeseri yo yigishaga education cyangwa se yigisha ibyo ko ntambara ku rucunju na hehe ibyo byo banyarwanda barabibigishaga rwose ntabwo rwavuga Karasira n'ibyo ahimbye cyaze n'ibyo yizaniye bigamije iki ahubwo niba babona hari uburyo bya kwa affecta wenda
nk'umuntu waba nk'abantu baba ari ku butegetsi cyangwa se baba ari abantu runaka by'agacungu runaka ibyo ngibyo nibo bakamuganije cyangwa se bikaba yakanirwa akavuga ati ibi bintu bishobora guteza ikibazo kiniki bitewe n'impamvu izi nize byo bitwara mwe yisanse cyane ko abanyarwanda benshi kandi nanone mu byukuri kugeza isaha ndumva nta na siyansi iraba yerekana cyane nk'ibyo bira by'intambara yo ku rucunju cyangwa se biki nibyo byabakanje urugero rw'abantu babyigishaga ndumva nta uragira nago biragaruka nta urabyigisha yego kubyiga nyine ukabyiga n'ushaka amanota nko byigishwaga kera nkuko bari mwo ko bagendaga babyigisha abana gutyo ariko nta kintu mbona mwe icyo gihe byigeze byangiza nkanje nta kintu navuga ngo byanyangijeho nabyumvise ko ari ibintu byabaga bitari byiza nkuko ubutegetsi n'ubundi bundi bwabaho bukagirira naba bene gihugu nta buryo abategetsi benshi bakora navuze ko turi kurwanya FPL kwikora nabi ko turi kurwanya tuvuga iby'ikora bitari byo niyo mpamvu rero buriya aho kugira ngo wikange reputation y'ikintu cyabaye nuba reputation ni ikintu kigarutse aho kugira ngo ugire zagire reputation mbi mu banyagihugu ugomba gutegura ibyawe kuko ibi ngibi tuvuga FPL ikora ibi by'imanza zitari zo ikoresha ejo bavuga bati ngo iki ibi ngibi tuvuga tuti manyarwanda mu Rwanda abantu barashimutwa no barafungirwa ubusa ejo buri nabonye umuntu w'igikondo umusaza mwabonye aka video gahita nijoro abakobwa bari gutaka ababyeyi bataka bagira gute nkurikirana neza ukuntu ukuntu byagenze ukuntu umuntu yagiye ukuntu bagiye bakabanza kugenda bakurikiranye umwana bamwirukanka nakirukanka ngo bakamubwira niba ngo barahari abaje bakamubwira bati wo kurara aho wasanzwe urara bya kurara hangaha urane n'ababyeyi umwana ati ntacyo nishinje ngiye ndarara hangaha ngira ngiye kintu haragikurikira ari igikondo ukuntu byagenze byagira mu masaha niyo ari saa 5 z'ijoro niba ari byari bakaza bakamuciraho urugi mwumvise umubare w'abantu yango bagira muri 11 ngo harimo abapolisi babiri bambaye polisi niki bagakubitagura umwana bakamunigira urugi bakamunigisha urugi bakageza gute byarabibonye mita nibuka ibintu byigeze kuba badusanga mu nzu ari abana b'abakobwa bagaruguru iki bakabaciraho urugi kuriya tugataka bikirukanka bikagenda byirukanka ariko muri rusange ikintu kigaragara mu byukuri nubwo habaho gufata uriya mwana baye afitwe na RIB koko uwo mfashwe muri ya rugo byaba ari ibintu bibabaje kandi biteye agahinda saa sita z'ijoro sangaye ayo mazina ari saa sita ni ari saa saba sinibuka amasaha ariko ibyo ngibyo byarabaye umubyeyi ari gutaka cyane ati uru rugo niba bashaka kuzarumara kuko ngo hari uwo batwaye umaze imyaka ibiri muri gereza nundi nawe bamutwara gutyo ngo bambaye civile n'abambaye polisi amasaha yo gufata muri Kigali ni ryari amasaha yo gufata mu Rwanda ni ryari gufata umuntu gutyo ubu mushimusa tugira imana bakiriho kuko birabi ntago bisanzwe kuko bita umuntu akaboroga gusa abaturage ariko rwose mbabwiza ukuri ntituramenya uwo muntu cyangwa haba harahaye igisubizo nyine ntacyo ndabona cy'ahantu yaba ari ngo banatanga ubusobanuro bw'isaha bw'ukuntu batwara umuntu muri iryo joro abaturage cyane cyane njye mbabwira nti abakuru b'imidugudu n'abaki bose n'izi nzego baba bazi ibintu biri bube n'uwo mwana nanapfa mwabaturage mwe muri hariya mujye mukurikira mudugudu wanyu ushinzwe umutekano n'abo banyerondo bose barimo bamwe bashinzwe ibiki byose komite z'umudugudu kubera iki se mwatatse kandi habirondo ntihitabare kubera iki se mwahamagaye mudugudu n'abamutekano ntibatabare mu iryo joro ngo baze bari uko bigenze kubera iki bicicekeye nuko baba bafite briefing ibyo ngibyo tuba tubize ikintu kijya kuba mu mudugudu habaye akantu kugira ngo mudugudu atabari gufata iya mbere mu gutabaza kandi mudugudu aramutse akoze kuba kuri za nzego z'irondo agakora ku bantu b'isukuru umutekano n'ibiki bose bagahurura ndakubwiza ukuri ko ikibazo cyahita kigira gute ikibazo cyahita gikemuka abo bantu bafatwa ariko iyo bamuhaye briefing nawe aricecekera iyo hari umuntu wagiye bakamubwira ati ntuzagira icyo uvuga nawe araceceka mudugudu atabaje rero batabara ariko icyo atatabaje mujye muvuga muti mudugudu duha umuntu wacu mujye mwatatse ntabatabare mujye muvuga muti mudugudu duhereze iki duhereze umuntu wacu bakunzi bacu rero bakunzi bacano yacu ukuri ganza ndetse na cano yacu ukuri tsinda twari dutandukiriye gato twerekana uburyo ibintu by'akarengane cyangwa se uburyo abantu bagenda barenganywa hano mu gihugu cy'u Rwanda mu buryo bugiye bunyuranye bugiye buhari kandi bwumvikana tugarutse rero kujya kintu cyakarasira uzaramba imabre niyo twavugaga ariko twari dusimbukiye aho ngaho kugira ngo twerekane ibikorwa byose biba ku bene gihugu igihe uri ku butegetsi byanze bikunze birakugaruka mu gihe kizaza ejo hari igihe utazaba uri ku butegetsi
ariko ntibizabura kuvugwa ko byabaye. Ubuse abantu bagize abanyarwanda bazaza naryari naryari cyane cyane ko ubu ngubu ibintu nari nabyiza. Ubuse abantu bagiye biga ibyo ko byabakanjugera biga iby'ubwami basobanura ubw'ubwami bwakoraga basobanurwa kubwamikazi bwakoraga n'ibiki n'ibiki abantu bakaba babizi kandi hatari abantu batari bazi kwandika mu icyo gihe. Ariko abazungu baraje bigisha abanyarwanda kwandika baregisikagame bande bose barandika noneho bakajya bagenda bakareba bati uyu musaza umaze nk'imyaka nk'ijana ashobora kutubwira ibyo mu myaka 95 ishize guhera ku mwaka ubundi umwana yafite imyaka 5 ashobora ko abareba ibintu byose burya babivuga muzaza yo mu myaka araza akakura kontera ibintu uko byagenze byose akabikubwira abandika bakandika kanswe ubu ngubu ikintu kiba abantu bafata ama video ikintu kiba abantu bafata amajwi ikintu kiba abantu bafata amashusho ikintu kiba abantu bandika nicyerekana ko rero mu byukuri igihe FPR izavira ku butegetsi cyangwa igihe ubutegetsi bwa butazabukiriho byanze bikunze ibi byose byakozwe kera bizavugwa bati FPR yakoze ibi bimeze gutyo ibyiza yakoze nabyo kera bazavuga bati hari ibyo yagerageje gukora mu gihe runaka mu gihe kinike muri rusange rero icyiza kirushijeho n'uguharanira iki n'uguharanira gushaka uburyo abantu bakora neza n'uguharanira uburyo abantu bashaka cyane cyane uri ku butegetsi shaka uburyo izina ryawe uri uryandikuza mu gitabo cy'iki mu gitabo cy'ibibi n'ijuru ryavuga ngo n'ukwiyandikisha mu gitabo cy'ubugingo mwiyandikije nyine mu gitabo cy'iki cy'ibyiza kugira ngo muhore uko wirukanka ku bantu ngo bakuvuze uko wirukanka ku bantu ngo bagize gute bavuze bitagenda niko nubundi uri kandi ariko byagombye kugenda nico bizakwerekejo mu gihe kizaza uko na uzajya uvugo ikibabaje rero tujya tubabazwa n'abana bacu mu gihe turi gukora ibibi cyane cyane ugasanga n'abana basobora kuba bariho ndambira urubyiruko cyane cyane nyaboneka mwikwifatanya n'ababyeyi mu gukora ibibi no mubyeyi wawe yigisha ibyiza igisha ibyiza niba yigisha ibibi umucyahe umubwire itijama ibintu ntago ari byo kuko igihe cyose ari gukora ibi bintu umubwire umubyeyi wafite imyaka 70 te 60 uracyari 30 ibaze igihe uzagira 60 ntazaba kiriho uzaba uri kubazwa iki muri bya bindi wamufashije mu gukora bi mu gushyira mu bikorwa ibibi niba ari byiza mugiriye inama ukavuga uti ibingibi rwose ntako nagize nabyo giye wende uzaba wishimirwa kimwe no kuzagabirwa uzagaba uzagira gute uzagayirwa ibibi uzabarakoze bakunzi bacu rero mudukurikira nshimire cyane abadukurikira nshimire nanone abadukurikirana hari abantu badukurikirana ariko badukurikirana kuko baba bagize gute baba batubwiwe cyangwa se bakadukurikirana kuko baba badukurikiye kudukurikirana abadukurikirana bagira ngo batugire nabi baducecekeshe bagire gute ariko mu byukuri mujye mudukurikira mudukurikirane mwamaze kudukurikira hari igihe muzajya mukura mu byo ntihakagira umuntu kubwira ngo jya kwiruka kuri kana kumukurikirane utabanje kumukurikira ikinyarwanda muri kucyumva nihagira ugutuma tujya kugira nawe mwizerwa ati mwizerwa avuga ibi n'ibi n'ibi bigize gute atarashaka kudukura ku mugati jya banza wumve se niba ashaka kudukura ku mugati azawurya wenyine kubwo mugati nitubakuraho tuzawusaranganya mwese mugahaga umuntu wafataga ikiraka cyo kujya guhohotera bagenzi be cyangwa se kubashimuta no kubagira nabi cyangwa se gucura urubanza rutari rwo cyangwa se gukora ibikorwa bitari byo ngo agamije kugira mu mugati uwo mugati tuzawubaha mu buryo munezerwe nta maraso y'inzira karengana bariho nta hohotera ry'abaturage ririho nta kurandura abaturage abantu mbega bishimye iyo bavuga kiriya kigeranyo cy'imyaka abantu bariho batishimye bira bishatse gusobanurwa mu buryo budasubirwaho yuko kutishima kw'abanyarwanda gushingiye kuki gushingiye ko urabona niba hariho ibibazo byinshi cyane nubwo FPR ivuga ngo irishimye nubwo FPR ivuga ngo abantu barishimye yo kubwaye iravuga muri ishi ariko tubizi neza ko ari bafite agahinda gakabije bose wagize ngo barorohewe ese wagize ngo bari gukora ibikorwa bitagenda iyo bari gukorera abaturage nabi iyo bari guhemukira rubanda gutya ruyivuma cyaze ruyituka hirya no hino isi yose yahagurutse n'iki mugeze none bigezweho nuko u Rwanda rucuruza abantu u Rwanda rugenda rukareba abantu bababaye rugaprofitira mu kavuyo kabo ruti ibi n'ibi u Rwanda nurwo kwikorera imizigo y'Abongereza
Urwanda rwasetse abaturage bari abantu babiburayi ngo bikorera ngo imizigo ngo ne babikorera amakarito. None bari kujya gufata amakarito y'abanyokira baza bikorera bazana mu Rwanda hari nabo babonye icyo kirakari kiryoshye batatujya kwikorera amakarito. Niyo kintu ubona kiri kuvugwa cyane cyane. No vuba ko byari byose mujye musebya abantu ariko nanga muzi ko bizabagaruka. Urasubona bitasa n'ibibagarukira. Ni babonye ifaranga wenda ry'abazungu riryoshye abikora amakarito ye ryarabaryoye natwe ziteka twikora ari amakarito ariyo tuyazane mu Rwanda sinisa abantu amakarito ariko icyo abantu bagenda berekana nuko abongereza hari impamvu badashaka bari abantu ihari ubwongereza ni bunini bufite ibice binini cyane ngo bitanatuwe binini cyane ariko bagashanga baze babatuze mu Rwanda kandi Rwanda uko rungana nuko rumeze ngira ngo murabizi ntaho tari kubyamagana ku isoso abantu bari kubyamagana kubera ko atari ibintu byiza ariko muri rusange nagira ngo turebe ikintu kijya mbere muri byose turebe icyahagombye kugirira abantu akamaro icyahagombye gufasha abanyarwanda icyahagombye kugira icyo gikorera abanyarwanda muri uru rugamba turi kurwana nabyo twavugaga rero ku iki kintu cya Karasira Aimable rero mwibura narye batafite umutungo utazaho yaturutse umutungo se Karasira Aimable yigeza akorera ministeri yari regiteri se cyangwa yarashinzwe imari muri kiste ngo yanyereje imari y'igihugu ugiye urebye amafaranga ngewe mu byukuri ugiye urebye amafaranga ubona abanyarwanda bafite nabo amazu bubatsa macya amamodoka bagendamo n'ibica ndege bagu ibintu byinshi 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 ahubwo babajije wavuga ko bayakura banakora muri leta bahora urabura kwirwa wiruka ku bantu banyereza imari y'igihugu agwirwa wiruka ku muturage wiriwe kugasoza sabiriza ndasaba ubusa ugiye nka hariya mu mujyi mubona aba badamu bicaye bagenda bakuruza ikibuno abandi batwerera mu tugare abayicaye ari gusaba bariya rero z'ubwenge ashobora gusaba yasabye agenda yegeranya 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 ejo ukabona yashyize kuri konti cyangwa arabikije busa naho uzamufasha ngo yayakuye he azavuga ngo narayasabye afite z'ikimenyetso cyerekana ko yayasabye gusaba sabira wujijwe bafite amafaranga ngo adafite ubusobanuro kandi bayabona uburyo azi naho anaturuka ni iki yanasoze aho aca hose arasora yagiye kurimo marasora kuko yakuza wasora nageraho yanasoze yasoreye kampani zishinzwe kuyohereza aca muri banki byagenze gutyo amafaranga yitwa ko atafite ubusobanuro gute se ahubwo bakakombye kureba amafaranga yibwe ndi bakunzi bacu rero ndumva tuganiriye ku bintu byinshi ariko kugeza isangiyewe uko mbibona nongere mbisubiremo Karasira Aimable uretse ko twese twabyita ngo byaba ari igitangaza atashye n'ubundi ntacyo azira nta n'icyo aregwa bira ntabwo ari byaba byagombye kuba bimufungishije isaha ikintu cya mbere nongeye kugiraho inama FPL kandi nongeye kuyibwira cyane cyane kuko turi ku rubanza rwa Karasira Aimable ntaho Karasira hagombye gufungwa ngo kubera ko yavuze ibyago yahuye nabyo kubera ko avuga ko yiciwe yiciwe avuga ati ngira ngo twajyaga twumva ati nagezeyo barambwira ngo dufite imbaraga nawe twakugira gutya ntukwiriye kwivuga ko aba nabo bakwiciye kubera iki se ubwo ko kurumva icyo ngicyo ari igisubizo buriya rero njye narabavuga mu FPL gira amayeri ngiye mbona nta namayeri gifite amayeri menshi yaranavuyeho nyabivuga yavuga ngo gira amayeri igihumbi ariko ayo mayeri igihumbi nyandebo nkabona yaragabanutse buri kirya giye babaga muri negotiation nayo bamuhamagara bati Karasira ngwino tuganire burya siyo barari ko nzi ko mugira ngo ibipindi keretse niyo rucago amaze gusaza atakibona burya bigisha ibipindi ariko ngira ngo nta barusha namwe murabize Karasira burya babikoze ntibanakiriho bamwe barapfuye abandi bageze gute ariko buryo ufasha umuntu ugatangira kumukara ngo ntakabivuge urumva ugatangira kumwereka uburyo ko kubivuga ari sakirirego burya ahubwo uburi kumwiteza ushaka kumwereka ko nawe ubishyigikiye wari uburyo binyuzamo nawe ku buryo byumva wamwereka ko atari wowe wamwereka ko ntawe wari ubifitemo wamwereka ko hari abahari babikoze ndetse bakabana kurikirana muri uwo kugira ngo umutima we nawe ugaruka avuga ati nibura ngiye nange nabonye ubutabera nawe se wuzicara nturangiza uvuga uti Karasira nta kintu uvuze ntarasira ugombye
ugombye gukubitwa inshuro Karasira bigombye kugenda gute oya ntago ibyo ngibyo ari byo mu byukuri reka dushakishe umuti w'ikibazo nyawo aho kugira ngo dushakire amata mu matako ya yindi itagikamwa nicyo kintu twagombye kumenya Karasira rero mu byukuri yahagombye kuburana twizere ko araburana agira gute ataha kuko nta gitangaza cyaba kirimo kuba yagira gute yataha kandi ari umwere ku bintu byose akazagaruka muri sosiyete buriya uzi ko muzi nka Karasira aguye muri gereza uyu muryango wa bose uburangiye yari yatomboye yararokotse yari yatomboye agize amahirwe abayeho abarokokanye na murumuna we uretse ko murumuna we kumubara buriya bigoranye kubera ibibazo afite nahanyagasani ariko nkuri yazubwenge nka wavuze uti unguka bigire gutya aboneho ko igihugu kimwitaye bakubwo akagumya agatotezwa kugeza nubwo ageze muri gereza agafungwa wenyine kugeza ubwo ageze muri gereza ati n'umusazi tumujyane muri yindera Karasiranyira mu mvize alternative zagezeho zo kujya indera ko atigeze sageyo mbere yigisha muri kaminuza we yari yarihitiyemo umuganga yishakiye yamara kwihitiramo umuganga yishakiye akamujya akajya agenda ikamukansoringa bakaganira Karasira akagaruka muri etano rumare akamererwa neza ndera nitwigeze kuganira barafinda tubwira uburyo hagiye afungiye n'abandi bantu bataraba babeshyira ngo nabasazi hari umugabo ku gikongoro nabonye ndagize akora ni kiganiro ni kumurabyo numva nabibonye twari twaramubuze yaramaze igihe niba ngo yari umwarimu ariko ngo bamuteye inshinge z'umusazi kubera ko ngo afite niba ngo yari yaratangije n'uburyo bwo kugira ngo bo kuri ni ukuvugisha ukuri ni ibintu nk'ibyo ngibyo yuko abantu bagombye kugendera mu kuri n'iki none se niba umuntu aje ari kwigisha abantu kuvuga ukuri byonyine wagombye gutinya ukuri none se urashaka ko yigisha ikinyoma kandi navuga ati twigisha ikinyoma ntabwo azabifungirwa nkotanye koko mushaka abanyarwanda babaho gute mushaka abanyarwanda babaho bari bakanagurwa amaso yaraturumbutsa nagana nk'ayisazi anagana nk'ayisazi yaravuyemo nibyo mwumva mwifuza umuntu azaza avuga ukuri muti dore uyu ni umusazi mu mujyana indera kandi muze kumva neza umugabo uyo mukurikiye neza umva ukuntu avuga ati n'abaganga ubwabo baravuga bati FPR irwanya kubera iki abandi batuyungu bamuhaye ntago ari umusazi baramutse bamuhaye umugati cyangwa se bamuhaye ibiryo nawe yacicika nk'abandi bose ngaho namwe mwumve ibyo ngibyo ngo dore umusazi tujyanye indera indera yabaye ariko ni nacyo kigaragara hari abantu nigeze kubona bavuga bati abantu bariya abongereza barabizi ku Rwanda ari gereza barantu babuze aho babafungira reka babajyane muri gereza yaguye umuntu azavuga bati indera umuntu avuga ati uyu ni umusazi umuntu avuga ati niri ko se urumva amaherezo iki kintu kizagenda kiti ni cya kindi tuvuga tuti reputation mbi uburyo amateka yanyu kera azamba ameze gute ubu satellite zirafotora ziraregeye kamera ziraregeye abanyarwanda baravuga abakini biki n'ibiki umva amateka rwose akabije amateka ateye ubwoba azavugwa ku ngoma yanyu mu gihe izaba igize gute izaba itagikomeye yani ko se no gukomera kuko ni ikomeye tujya tuvuga ko pe nta ikomeye ahubwo nitwe tuyikomeza kubera ubwoba bw'abanyarwanda bamwe cyangwa uburyano bahahamuwe ariko byo ntago nabarenganye nkurikije amateka abanyarwanda bahuye nabo cyo twahuye nayo ntawe warenganye undi ahubwo naho ndetse twari amabuye mugani wa Museveni naho kubona hari umuntu ugishobasha kuvuga ati nyaboneka ibintu nibi FPR gutya na gutya naho ndetse reka rero dukomeze umutsi twagukomeza abadakomeye ahubwo dushaka uburyo twagira gute twareba uko ibintu byarushaho kugenda neza twareba uburyo ibintu byarushaho twarushaho kugira gute twarushaho kubona ko ibintu byagenda neza kurushaho kandi biri mu biganza byacu biri mu biganza byanjye biri mu biganza byawe niyo mpamvu nta mpamvu yo kwicara ngo uheranwe n'ubwoba ahubwo hagombye guharanira uburyo urwana na bwa bwoba ukagikuramo muri kwa kubwikuramo ni kuzaharanira impinduka ariko udafite iki udafite inzoka y'ubwoba cyangwa se indwara y'ubwoba muri wowe icyo kintu rero tukikuremo kandi kirangire muri twebwe abanyarwanda abanyarwandakazi bakunze urubuga
ukuri Ganza ndetse n'urubuga ukuri Tsinda. Tuzirikane rero Karasira Aimable aho ari, ariko tunanamusengera buri ibintu bijya biba. Tukavuga nubwo bavuga bati Imana mbere yo gushima Imana mujya mushima banaba, kandi bati Imana ni bavuga ngo Imana bayitsinze n'ibindi nyinshi, Imana niba ari byo bababeshyera cyangwa ari byo atari byoze gute, ariko Imana ntiyigeze ipfa. Imana kugira ngo tube turiho ni ukubera Imana rwose. Ejo ndumva nakoze ni ikiganiro hari ikiganiro nashyizeho ndi kwerekana turi kuvuga ku bantu twagiye akenshi hari igihe tujya tuvuga hano mu Rwanda akenshi mujya mubibona ukabona ubuvugizi bwinshi cyane buri ku bantu bacitse ku icumu ku barescapi ukabona hariho ubuvugizi bwinshi bagasabirwa imbaraga zose zishoboka wamuhohoteye ibi ni akaba ari ibya bikombye bishyizwe ngenga bitekerezo nibice ariko nanone ubwo buvugizi kukibugarukira ntibundebe ukuntu abantu babayeho ni nakikoze ni ikiganiro nakoze ku itariki 23 muraza kugisangaho nanone ukuntu umuntu yibera he aba mu nzu wagira ngo bagiyemo bayirasagura amasasu hejuru y'urebye iyo aryamye hasi aba ari kureba hejuru aba areba inyenyeri ku gisenge iyo imvura iguye yorosa abana b'amashashi nawe akorosa abana akiyorosa amashashi kugira ngo itabanyagirwa urebe ubwo buzima kandi ngo yarahungabanye yarahungabanye kubera genocide ngaho mu ndebere icyo kintu rwose nimurangiza araba wavuga watangira kuvuga iki nguriya ngo ni umujenosideri ngo ni ibiki n'ibiki abo ngabo baba bari imbere cyane avuga ngo baravuga ariko se kuki mutagenda mujye kuvuganira cyangwa muvugire cyangwa mufashe ba bandi bari kubaho mu bwo buzima ubwo uri kumurokora uri kumukiza iki aha rero twabivuze twabikoze mu rwego rwo kubakebura ariko nanone icyo kintu niho ni ukubakira ariko ni no kubagaya niho kubagaya ukereka umuntu kumushyize imbere cyane umuntu mukundwa kaje ariko se umuntu amaze umwaka imwe ibiri itatu ine anyagirwa arara mu gisogororo kurusha inka abayeho nawe muri buriya buryo nikereka niba nabo kuriya no kurya nta narya kubera iki kubera ubuzima arimo bubi ni kimwe rero n'uyu Karasira Aimable aho ari muri gereza aho ari muri gereza reba icyateye Karasira Aimable kuba yajya muri gereza ariyo yaririmbo aho kwica gitera iki kibimutera aho kwica gitera aho kwica gitera iki kibimutera ndumva ari indirimbo Karasira nayo yagize yaririmbye reka tuyinyuzeho turi kugana ku musozo Shukuri, ishe Yesu Kristo, nibishu kuchini
karire isinizuka aho kwicagitera we iki kibimutera aho kwicagitera we iki kibimutera bore kaka ngaka tugasubikira hangaha twavugaga ku cyakarasira Aimable uvuga ati aho kwicagitera ica ikibimutera sibyo aho kwicagitera ica ikibimutera kubera iki aho kufunga Karasira riba ngo yaravuze reba icyatumye avuga Karasira nawe yishe Karasira nawe yahohoteye nawe yashimuse nawe yasenye inzu nawe yaranduriye imyaka Karasira nawe yatutse afungiye umunwa gufungira umuntu umunwa aho kufunga idamanje ngo nuko yavuze reba icyatumye avuga aho gufunga mushahidi ngo nuko yavuze reba icyatumye mushahidi avuga aho gufunga bande bose bo bari abantu bose bose bafunze ba teo ba yumubavu ba cyuma bande rashidi bande bose bose tuvuga reba cyabateye ibyo ngibyo ubundi arabatarafungiye kuvuga bavuga ngo bafungiye gukora ariko nanone rebe ese ibyo bintu uko bafungiye ngo bakoze barabikoze ubutabera bubunye ubutabera aho kugira ubundi ndari nongere mbabwire iyo turi kuganira hano mujye mundeba cyamuvuge muti turi kuganira na president cyangwa PSC imbera kuri mu Rwanda tukwana na Mwizerwa Silva ibyo tuba turi kuganira natwe ibyo twashyira mu bikorwa mu gihe cyose twaba turi ku butegetsi gufungira umuntu ngo yavuze d'abord ibyo yavuze byagize izi impact ku banyarwanda ese mu byo Karasira yafungiye cyarashidi cyangwa nde ushobora kwereka kuki mubaba katira nta mutanga buhamya uragaragara ngo byagezeho ingaruka izi nize bakanamujyana kwa muganga kerekana izo ngaruka zaho zaramugizeho ahubwo ko ugiye no kureba Karasira ashatse abatanga buhamya cyangwa Rashidi n'abandi wasanga mu byo baregwa abatanga buhamya berekana ko byari byiza aribo baza kuba benshi ariko ibyo ngibyo ntago mwabikora hari abantu rero badusabye indirimbo kuri Rwanda ndetse no kutsinda Chale tujira tutida.